Ikibazo mfite ngewe muri Rayon Sports kijyanye n'ubuzima, ntago ndisanzura, ntago ndisanzura mu kipe nyine, nk'umukinnyi uvuye mu kipe yindi aje mu yindi. Koci uko byagenda kose abagomba gutanga resulta, eskize ikaza kuza nyuma, ariko resulta yabonetse niko nabivuga. Urabona Olivier ntago tumenyanye kubera ko tubana, tujya guhura n'umukuru w'igihugu, byaranshimishije kumukora mu ntoki no kumuhobera muri rusange turabyinana. Merewe yakundaga Rayon Sports uko yikundiraga Ambiance mama wanjye, akaza mbwira Rayon Sports ariko nayize, ariko ngiyonzi arenteseri nagiye kuri stade kureba. Ubwo nyine byashidutse gutyo, ikintu nyine gisa nk'aho cyanambabaje bitari cyane, wenda ni igihe cyabyo sinzi. Nuko wenda yitabye Imana atabonye ko na kintu yakipe numvaga avuga. Tubahe ikaze mwe mwese mukurikira EM Sport TV, nizere yuko mumeze neza cyane kandi aho muri ibihe bikomeje kubagendekera neza muri rusange. Nkuko bisanzwe tugenda dusura abantu bagiye batandukanye, cyane cyane ariko abakora siporo zigiye zitandukanye, tukaganira bakagenda batubwira byinshi, yaba kuri kariyeri y'ibyo bakora ndetse no mu buzima busanzwe, n'ibindi bibazo byinshi ushobora kuba ubibazaho hanyuma bakabigusubiza, maze nawe ukataha unyuzwe ndetse ukavuga ati nibura umuntu nkunda, nibura umuntu nkurikirana, hari byinshi nzi bimwerekeyeho. Kuri ubu rero nk'uko mubibona twakiriye umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sports. Aha ngaha rero nta wundi ni umunyezamu Hategekimana Bonheur, akaba ari umunyezamu w'ikipe ya Rayon Sports. Reka dutangire tuguhaye ikaze kuri EM Sport TV. Bonheur, tuguhaye ikaze. Urakoze cyane. Umeze neza? Meze neza nawe. Muri iyi minsi murashaka kuza ati Bonheur ubuzima bwe bumeze gute muri rusange, bwo hanze y'ikibuga aka kanya, Bonheur ameze ate muri iyi minsi muri rusange? Ngiye meze neza nta kibazo. Ubuzima bwanjye hanze y'ikibuga iyo ndanyije imyitozo ndakeka nta kindi kintu nkora, nta kandi kazi nkora, sibye kwirirwa mu rugo gusa. Reka dutangire tuganira na Bonheur. Natangira nkubaza, hari umuntu utabizi, Bonheur yavukiye hehe? Bonheur avuka n'abana bangahe? Bonheur avuka mu kahe karere? Se aracyafite ababyeyi? Se hari umukene kumenya ibintu by'ibanze kuri wewe nk'ibyo ngibyo? Amazina yanjye ni uko wabivuze, nitwa Hategekimana Bonheur, nkaba naravukiye mu mujyi wa Gisenyi ahantu bita Rubavu nyine. Ni ababyeyi ngira uko ndeba uko ndi imfubyi, mvukana n'abana batatu, abahungu babiri n'umukobwa umwe. Ni njyewe mfura, nkakurikirwa n'umukobwa uduhereza ni bucura. Ndakeka ari ibyo. Abantu baribaza, Bonheur amashuri abanza yize hehe? Ese kugeza aka kanya afite iyihe nivo y'amashuri? Amashuri abanza nayize i Gisenyi nyine mu rugo, kugeza nko mu wa gatatu segonderi ku kigo bita Gacuba ya kabiri A, kiba ku muhanda i Gisenyi ahantu kuri kaburimbo, gituranye no mu rugo nyine. Amashuri naje kuyakomereza kuri APR Rugunga, ari naho narangirije segonderi superiyeri yindi. Umuntu ashaka kwibaza ni gute watangiye kariyeri umupira w'amaguru? Ese ninde watumye ubyinjiramo ibyo bintu? Ninde wagufashe gutangira gukina umupira? Umuntu wamfashije gutangira umupira w'amaguru nyine bwa mbere ni umutoza bita Viguri w'i Gisenyi, ariko kubera ko nyine amakipe yagenda ahinduranya y'abana i Gisenyi, nza kujya kuwundi mutoza w'abazamu nyine, kuko Viguri yatozaga abantu b'imbere. Twakinaga tutakoze imyitozo y'abazamu, ariko turi abazamu, bityo bituma njya mu kademi ka Marine n'umutoza bita Marite, niwe wanoje nyine bwa mbere ngaragara, nagaragaye mu mikino ya Airtel, niryo rushanwa rya mbere nakinnye, aba ari naryo nzamukiramo. Nuhe mutoza kubonye uri mu byo rushanwa ku buryo se kuvana kuri uru rwego kugenda ku rundi rwego? Mutoza wambonye ni Yves Rwasamanzi, dukina n'Isonga, nibwo bwa mbere nyine narinje n'i Kigali gukina, tugiye kujya muri Nigeria mu bintu bya Airtel muri 2013.
nibwo yambonye dukina n'isonga ariko tugenda nabizi ko yanshimye tugarutse rero nibwo yabwiye umutoza wanjye uti wa mwana ndamushaka nibwo naje mu academy k'isonga nubwo ngo wasanze hari abandi basanzwemo hari abandi bari basanzwemo hari harimo kimenyi nundi bita Maurice ariko abandi bose bazaga naje kumenya ko yababwiraga ngo umuzamu wa gatatu azaza yarabonetse kumbe ninge yari yabikiye umwanya uraje uvuye mu ntara ntumenyereye Kigali ugeze noneho mu bana babana kandi biga umupira ahantu hatandukanye naho wari uri kwisanga muri abo bana guhita umenyana nabo byarakoroheye byaranyoroheye kubera ko abo naje nsanga twari tungana turi mu rungano rumwe ikindi mbere yuko dukeneye ateri twabanje gukina bimwe by'amashuri bya Coca-Cola abenshi twahuriye muri Coca-Cola wa Savio bayamini naje nsanga twari twarahuriye mu rushanwa rya Coca-Cola byo mu mashuri Yesu urakinnye mu isonga bugeze babakuye mu va mu isonga yose werekeza hehe mva mu isonga nerekeje muri reyo ikibinyanza nyine kubera ko twe twasinye tukiri mu isonga igihe cyo kugenda kigeze twisanga nyine muri reyo twari nk'abakinnyi barindwi bavuye mu isonga icyarimwe tukinyanza turakora icyo gihe namaze muri reyo amezi abiri kuko ibyo twe twavuganye bwa mbere ntago babikoze nyine namaze muri reyo amezi abiri nzanjya muri Kiyovu kuko n'ubundi umutoza wadutozaga mu isonga yahise ajya muri Kiyovu Seninga Inosa mubwira ukuntu gahunda zimeze arambwira niba aho ngaho biri kwanga ukuntu kuko hari ibintu bitari byagakunze ngwino nta kibazo turangizanye nibwo najyagayo nyine mpita nkomereza muri Kiyovu ariko mu by'ukuri Kiyovu siyo yari yanguze mva mu isonga ni reyo yari yanguze atukira aho umuntu ashaka kwibaza ati kubonera akiri mutoya atakaga miliyoni nyinshi nicyo kintu cyatumye tumvikana na Rayon Sports kuri yo byatumye ahita yivoma akajya muri Kiyovu ikubagaho urabona baduhaye amafaranga make turi mu isonga kugira ngo tubasinyire imbanziriza amasezerano tukimara kuyasinya kuko twari benshi bagendaga bahereza bamwe amafaranga yuzuye noneho twe mbona tugiye gutangira shampiyona n'igihe twavuganye cyararenze amafaranga batarayamereza niko kuhita mvuga reka ngende uko n'ubundi nashakaga ubuzima mva muri reyo gutyo ikibazo cyabaye amafaranga kuba avuye muri reyo yari yakuguze ukajya muri Kiyovu ubwo ibyo bintu byaje kugenda gute kugira ngo Rayon Sports byagenze gute nta kintu yigeze kubaza kindi uramaze gusinya n'ubundi byahuriranye n'uko Savio nawe Rayon Sports yari yamuguze kandi Kiyovu iri kumurega ko ari umwana wabo nanjye Kiyovu yanguze kandi Rayon Sports nayo ariyo nari nabanje gusinyira twageze muri Ferwafa nyine buri umwe ajya ku ruhande ashaka bibamo gusubiza amafaranga nayo nahawe mbere njya mu kipe nyine icyo gihe nashakaga kujyamo ko ariyo yari yakoze ibyo twumvikanye Kiyovu yaraguhaye ibyo washakaga byose yari yabimpaye ugeze muri Kiyovu ubuzima bwari bumeze gute kubona umwanya ibintu nk'ibyo ngibyo byari byoroshye kubera ko n'ubundi naje nsanga umuntu anozaga urabona muri Kiyovu ntago umwaka wa mbere narakinye cyane byaje guhinduka mu mwaka wa kabiri wo kurangiza amasezerano bagihindura umutoza nyine bazanye bakanamugire ndakeka n'ubungubu ko byagiye bigurana byagenze gute bakanamugire ntabwo bakwiyumvishemo bimwe by'abatoza bisanzwe oya twaratsindaga ariko bakavuga ko tutsindwa ariko icy'ingenzi twinjizwa ibitego ariko icy'ingenzi twumvaga twe dushaka ni ugutsinda tukabona amanota atatu ko ndabyibuka yaje turi aba gatandatu akiza nyine ni icyo gihe cyatuviriyemo kumanuka cyagiye nyine Kiyovumva ngo yamanutse ni icyo gihe uvuye muri Kiyovu wahise werekeza hehe buzima bwawe ugezemo byayemeza bite kuko nyiri muri Kiyovu no mu isonga ndakeka nahamagarwaga mu kipe y'abato y'Amavubi kandi umutoza wadutozaga w'abazamu yari umutoza wa AS Kigali ubwo namubwiye ko amasezerano yanjye yarangiye kandi umutoza mushya wari uje Kasa ntabwo yashaka kuba twongera amasezerano tutarakora tize ngo tumanze dukore imyitozo turebe nibwo nyine ko cabazamu yambwiye ati vayo hano birashoboka ko nakubonera umwanya
nibwo nahitaga nerekeza muri AS Kigali Pretoria. AS Kigali waragiye urakina wana titireri, ariko nyuma tubona uvuyemo nk'umwapfuye iki kugira ngo uhite ugenda muri buriya buryo? AS Kigali natangiye nyine nk'umuntu bazanye mushya, ariko biza kugorana kwa ko bari bafite umunyamahanga w'umuzamu kandi nawe bakeneye kumukinisha. Ikindi koca yakomeza akavuga ko nyiri umwana nzaba nyina nahutiwe mfite. Wese niko wabyemeraga? Urabona rimwe na rimwe hari igihe wemera kubera bitewe n'ukuntu umutoza akuzi ukambwira ati buriya afite impamvu. Ubwo umwanya biba biranze uvuye muri AS Kigali ukerekeza muri Marine. Marine n'ubundi wagiye ukurikiye Rwasamanzi, byaremeze gute ibintu nk'ibyo? Nagiye nkurikiye Rwasamanzi kuko n'ubundi intego nashaka kugeraho numvaga ndi bugereho ari uko nabonye umwanya, kuko byageze aho sinihanganira kurya amafaranga nicaye. Ndi kuri benshi cyane, imyaka ibiri uri kuri benshi, buriya ushaka gutera imbere nta kintu byakugezaho. Niyo mpamvu navuze uti ni nanjye wabyisabiye. Hatagira ngo hari AS Kigali ngo yaranyirukanye cyane uko nari ntago nari nshoboye. Njye wabyisabiye SG ndamwegera n'abatoza musaba ko yaniza nkajya kubona ahantu mbona umwanya nyine uhoraho wo gukina. Ariko bigahurirana n'uko umutoza Masudi wanozaga icyo gihe yigeze kuza muri AS Kigali akanyinisha avuyemo, nibwo nahise njya down nyine wongera kunsubiza hasi mbona nyine ubuzima burakomeye mitamitamo kujya muri Marine. Uhavuga ko Rwasamanzi ari byende ngo umutoza agira abakinnyi agenda ntabwo yaba yibeshye kuri wowe? Ntabwo yaba yibeshye. Umufata ute tukira aho ngaho Rwasamanzi? Umufata gute n'umutoza ufata gute? Ni umutoza sinzi uko nakubwira kuko ari we wambengutse bwa mbere umupira. Sinzi ukuntu nakubwira nyine kwa kundi umuntu afata nk'undi nk'umuntu wagira icyo amugezaho mu buzima. Niko njye mufata mba nzi ku isaha n'isaha wenda yamfasha, kandi ni umutoza umenyereye ibintu by'abana byo kuzamura impano. Umwana yatoje kenshi aba agomba kuzamuka. Nicyo cyari gitumye umusanga. Uvuye muri Marine werekeje muri Espoir, hanyuma wahise ubona kapiteni wayo witwara neza ndetse wagiye ugaragaza urwego rwiza. Niki cyabigufashijemo kugira ngo uzamure urwego kugira nawe Rayon Sports yakubengutse ikaba yanakugura? Urabona nyiri muri Marine hari ikintu nasanzeho kitanshimishije nyine, situmwe umuntu wari umaze igihe akina kugera nagezeho nshaka gukina, ariko nanone ubuzima buba bugomba gukomeza. Nageze muri Marine, urabona Marine ni ikipe ibishaka kuzamura abana buri gihe izamura impano, ugasanga kwa guhozaho kwanjye bivuyeho bituma na n'amezi abiri namazemo muri Marine nahise mbireka kwa ko n'ubundi nabwiye koca urabona ibintu njye naje nshaka siyo gahunda y'ikipe, reka mbe mbiretse. Nanabiretse ari returi itararangira andicaye nyine ubwo koca Musa kuko yatozaga Seke dukina mu Isonga, icyo gihe yaje kundeba mu rugo arambwira uti ambwira ibintu byose ambwira ukuntu bitoroshye kuvana umukinnyi Kigali umwambutse ririya shyamba, ariko bitewe n'intego uba ufite na gahunda yawe biba ngombwa kujyayo. Ubwo na twaravuganye n'amafaranga menshi bamaye sinakubeshya, ariko ayo bamaye yari amagije nari nanyuzwe kuko na gahunda nari mfitanye n'umutoza azi n'amakipe naciyemo n'ikipe ngiyemo urwego rwayo biba ngombwa ko tujya hakurya iriya nyine turakazana. Niko kumbenguka nyine Rayon Sports yaje kumbenguka, nabwo kugira nyijyemo nabanje kuvugana n'umutoza wanjye nyine wari wanjyanye he aho ngaho, ko yari abizi ko iyo ndi gukina njyewe n'abaye titirere bigeraho n'amavuba akampamagara, byageraga turikiri n'iriya agakunda kunsereza uti noneho iyi turi umenye abari buguhamagare akabona wapi nkabwarega umupira koca nagukinirwa mu cyaro nyine. Niko kuza Kigali mbonye mu mahirwe kuba waragiye hakurya y'ishyamba kandi wifuza ubwo ndivuga ngo ni ukujya mu kipe Espoir hakurya y'ishyamba bwavuga hariya n'ubundi Rusizi, byaguteye imbaraga zo gukora cyane kugira ngo ugaruke i Kigali cyangwa n'ubundi wari ufite izindi gahunda zo kuba wagira n'ukitwara neza muri rusange?
ikintu cya mbere cyane imbaraga ni ukumva ko umukinnyi wari umaze igihe Kigali agiye hakurya y'ishyamba muri Espoir kandi abakinnyi benshi twakuranye cyangwa tuvugana bambwiraga ko hakurya y'ishyamba nyine hajya abasaza cyangwa se ujyayo bikaba fin carrière nyine ukihoreraho ukibera umukinnyi wo mu cyaro ariko byaneye imbaraga ndakora nanjye nabasubije nje Kigali kuko ntago nahatinze muri championnat amezi abiri nahise ngaruka ndabibabwira mwabibonye icyo nashakaga ako bone hari abakinnyi tubona hano mu Rwanda bakina amakipe wenda nakomeye ariko batubona umwanya hanyuma amakipe yabo agahitamo kuba yabatiza mu makipe yo mu ntara banabona na wa mwanya kujya kuzamura urwego ariko bakabyanga ubona niki gituma abakinnyi b'i Kigali banga kujya gukina mu ntara ubundi muri rusange urabona ikibazo cyo mu ntara amakipe yaho ntabwo ari stable ntabwo ameze neza nyine mu buryo bw'imibereho kandi akenshi biramugora kumva ko yava mu kipe wenda igira ikimufasha asa nkaho asubiye hasi ariko iyo ukiri muto bikagenda gutyo nta mpamvu yo gucika intege ubugomba kwemera situation yose ukazamura urwego nyine nk'uko babigusaba ko umukinnyi mwiza n'ukina umukinnyi mwiza si uko wenda waba witwa kanaka waba uri mu kipe kanaka njye sinanabyemera kuba uri mu kipe nini cyangwa sikomeye ariko ntacyo umaze wicaye aho ngaho burutwa n'umukinnyi muto ukina mu kipe ntoya tuva ku bya Espoir tujya mu bundi buzima bundi bw'umupira mukiriyo hagaragaye amafoto Espoir ibayeho nabi ubuzima butameze neza wari urimo kandi wari umukinnyi umenyerwa mu buzima nakwita bwiza bw'amakipe akomeye ntabwo biriya bintu birabihe byakugoye bikaba byatuma ucika n'imbaraga ku buryo uvuga ati kuki ntaje aha hantu hari ubuzima ameze gutya urumva nawe biragoye cyane ariko nanone ku muntu uzi icyo ashaka burya nta buzima bugoye iyo uzi icyo ushaka habaho ikintu bita kwihangana ugategereza kandi bitewe n'intego koca yari yatubwiye twese kuko nta mukinnyi yajyanye hariya bataziranye atazi bataganiriye twese mbere y'uko dutangira shampiyona twarabanje tuganira icyo dushaka ni amafaranga menshi dushaka icyo dushaka ni ukugira ngo tugaragaze amazina yacu natwe tuzamuke nta mukinnyi hano bazi wenda usibye njye n'undi bita Juma ndakeka ari abo ngabo bari bazwi muri Espoir natwe ntabwo byari biduteye ikibazo twashaka gukora kugira ngo twongere tumenyekane nyine babone baracyashoboye baracyahari muri Espoir hari abakinnyi beza niyo ntego twari dufite nk'abakinnyi muri rusange n'umutoza nawe Baneri ugarutse muri Rayon Sports n'ubundi wahozemo hanyuma ubuzima bumeze gute muri Rayon Sports iyi minsi ese Rayon Sports wahozemo kera ndetse na Rayon Sports y'ubu ngubu ubona bitandukaniye hehe urabona sinakubwira Rayon Sports ya kera kuko nubwo twigeze gukorana ariko byabaye agahe gato urumva ko ya kera ntabwo ngiye kuba ku gahunda yanjye nabita itakunze ntabwo ibyabo nabikubwira ko nabyo nzi ibyo nari nzi nuko nari ngiye kuyijyamo bikanga iyo umunsi yonyine uko biri kuko byibuze ibyo twavuganye yaragerageje ubuzima bumeze gute muri rusange muri Siporo hagati yawe nayo urabona ikibazo mfite ngewe muri Siporo kijyanye n'ubuzima ntago ndisanzura mu kipe nyine nk'umukinnyi uvuye mu kipe yindi aje mu yindi ntago nyine mbere y'uko wenda nigirira icyizere nabo tuba turi kumwe kenshi babona nabisanzuye neza ku buryo byatuma nkora ikintu nanjye ubwanjye nshaka uko nari meze mu kipe yanjye navuyemo nyine harimo difference cyane kubera ko wenda n'amazina ntago ahuye n'amakipe ntagahuye ariko bizagenda biza gahoro gahoro abone kuri umukinnyi umenyereye bakinnyi benshi muri Siporo bamwe namwe mwagiye mubana hano i Kigali muraziranye niki gituma aka kanya uterwa na mu ikipe ya Rayon Siporo kandi harimo abantu benshi mwabanye hari ikipe wari usanzwe uzikomeye ndetse wajya uhura nayo kenshi niki kiri kukugora muri iyi minsi ikintu kiri kungora nyine ni imibanire yanjye nyine n'ikipe muri rusange hari ahantu ugera nyine ni nk'urugero kwisangamo bikabanza bikagorana ujye ubibona nyine niyo mpamvu nkubwira ko
nje nagaruka ubushobozi na ufite ku giti cyanjye ndawufite nunza aranzi ko mbufite n'utabizi nyine ubwo azabimenya cyazatangira atabyemera ariko nyuma abyemere ikibazo kihari muri Espoir nuko narisanzura kubera ko uko nisanzuraga muri Espoir ko nakoraga tize mbizi neza ko meze neza ngomba gukina kandi coach azi n'intego yanjye yatumye ngira usizi rero bite bihurirana na no muri Espoir nyine urabona ko nanjye ubwanjye na stabili kukubwira ko ndumuzamu wa mbere cyangwa uzakina muri Espoir byangura kubera ko nanjye ubwanjye nagomba mbizi ko ndi bukine nyine mbimenye uwo munsi mbone wari kapiteni wa Espoir unabanzamo uri umukinnyi ngenderwaho kakanye muri Espoir nyine nkuko bivuze ntabwo uzingura abanzamo cyangwa nta nubwo uzingo 18 urabonekamo ibyo bintu ntabwo biri kugutusha ku buryo byatuma nasubira urwego rwa rusubira inyuma nyine urabona niba hari urwego bambonagamo muri Espoir bigatuma banangura ubu ngubu muri Rayon n'ikipe nkuru zimbenguka ko siyo yanshakaga gusara n'izindi ariko mpitamo kujya muri Rayon Sport kuko n'ubundi nabonaga ariyo niyo kipe wazamurira mu rwego ni nayo kipe abantu bakumenyeraho kurusha ukuzwe ntabwo nakubeshya ko bitanusha kuko navuga ko icyari cyanzanye nk'umukinnyi wari wanaguriwe amasezerano ko nari nyifite amasezerano kubona nje nkicara n'ubundi ntabwo byabura kunusha nanjye ubwanjye mba mbyibazaho mvuga ati nibishoboka ko nihuse cyangwa se nibishoboka ko naje mu gihe kitari cyo mwihutira kuza i Kigali cyakuza mu kipe nkuru igihe cyabyo kitaragera ariko ntabwo ariko biri kuko uko mbibona mbona ari uko wenda hari ntabwo mbisanzura cyangwa se ntabwo ndaba bonera abantu bazi reka twizerenda ko mu minsi iri imbere bizagenda neza hanyuma bivugwa yuko Masudi Juma umutoza wa Rayon Sport yagize uruhare kugira ngo uze muri n'equipe ubu ngubu mubanye gute muri iyi minsi ntabwo nakubwira ko ari tubanye nabi kuko kuba ndi muri Rayon Sport niwe kuko barabizi ko ariwe wanzanye nyine hari ukuntu umuntu yikundira undi cyangwa se abona style ashaka ayifite kuca Masudi yasanze ndi umuzamu wa kabiri muri Rayon Kigali aje abonye ukuntu nyina atangira kunyinisha tukanatsinda nibyo ashaka tukabigeraho nicyo cyatumye nyine yongera kungirira icyizere bitewe naho narindi na resulta nari natanze bituma ngaruka twongere dukorane kuba tubanye njye nawe nta kibazo dufitanye niyo ndi hanze aranganiriza akambwira impamvu ndi hanze akambwira ati Espoir itandukanye n'iyi kipe pressure bizagera aho yakire birumvikana ko Masudi mubanye neza muri iyi minsi bari kumwotsa igitutu nubwo wenda utabyinjiramo cyane ariko nk'umuntu mwana abanye n'abandi ma ekipe hari uburyo zihajeri ikipe nayo muri rusange ubona igitutu cyane cyane abafana ba Rayon Sport yo kumushyira aka kanya igihe ni kingi cyo kuba batangira kumushyira ku gitutu cyangwa haracyari kareba mu mwanya hari byinshi yagombye gukora icyo kibazo nakigusubiza mu buryo bubiri urabona ikipe yacu abakinnyi benshi ni nkaho ari bashya ntabwo turamenyerana nyine nk'abakinnyi bamaranye igihe ariko nanone abakinnyi twakabanje kumenya ko ikipe turi gukinira yubwayo na eskizi igira ni ikipe y'ibyishimo nyine ugomba gukora ibishoboka byose ugatanga ibyishimo iyo udatanze ibyishimo bagutegerejeho urumva pressure siyabura si ku bakinnyi gusa rero no kubatoza Rayon Sport mbere y'uko nyijyamo uko yari imeze kera ubwo umutoza bo nakwihangana bagira murabizi ubwo umutoza utatanze ibyishimo baba bakeneye nagiye batanga ko numva ngo Rayon Sport ntabwo ari ikipe yo kubaka ni ikipe nkuru ihora iharanira igikombe buri mwaka nibwo itakibona ariko iri mu makipe aharanira igikombe rero ibyo kubyumvisha abafana biragoye bitewe na titre ikipe ifite ubwo urumva rero koce uko byagenda kose abagomba gutanga resulta eskize ikaza kuza nyuma ariko resulta yabonetse niko nabivuga hagataho se ubundi nk'abakinnyi mwe mwumva koko ubona ukurikije wende ijisho ryawe simvuze ngo uvuge runaka na runaka ubona
buri wese yambaye wa mwenda cyangwa se azi ko kunyirizi na Rayon Sports ni ikipe ishaka iki, kuko hari igihe umukinnyi ajya mu kibuga avuga ati cyase mu ikipe avuga ati mbone ubushobozi mbone amafaranga birangire, ubona icyo kintu cyo ko Rayon Sports ya ikipe nyihoza kugitutu ishaka ibikombe, ubona abakinnyi bose group iyo yamara kwiyumva muri ibyo bintu bundi group bizagenda biza buhoro buhoro, ariko bijyanye n'igihe natwe tuba tumaranye nyine kumenyerana ku kanya byagorana mu kwezi kumwe mu mezi abiri, kuko n'ubundi njye uko biri kose mazema mezi abiri n'abandi nuko, kuko abo twasanzemo basanzwemo na abo twasanzemo nako basanzwemo mu kipe nago barenze batanu. Urabona uko twese twaje turi bashya, dusa nkaho turi bashya kufata automatisme yako kanya y'uburyo najya mfata umupira nkamenya ngo yaraha nago birakunda ari giye urebe ugasanga nawe kuya katara kumenyera neza cyangwa wo mumenyere, ariko uko bizagenda biza uko biri kose Rayon Sports nako ifite abakinnyi babi ku buryo ari byo twakwitwaza. Bone ujya kuza muri Rayon Sports hari abafana bamwe na bamwe si bose, bamwe na bamwe bagiye bashidikanya bwa se bone ryo ujya mu ikipe ntatindemo yaciye mu ikipe menshi nta hanajya atinda cyane, hanyuma aka kanya nakubaza niki kintu wababwira abantu bashidikanya uko no muri Rayon Sports ushaka kutazatindamo? Urabona nyine mu ikipe njye ikintu kijya gituma wenda natinda mu ikipe cyane sinjye nemera kuba umukinnyi wa benchi njyewe sibibaho nibyanga, iyo byanze njyewe ni njye wisabira ikipe ko yandika nkajya kwishakira ahantu nyina ko kwicara njye birambangamira biranambabaza cyane. Umuntu akibaza muri Sports wenda kuba bitagenda neza ese ntihari ubwo baba ibyo bemera abakinnyi batebonera ku gihe prime imishahara, ese cyari cyo kibazo cyangwa ibyo n'ubundi ku gihe biraboneka byose? Ibyo ngi byose cyo kibazo kuko kenshi na match tumaze gutsinda prime tuzibonera muri stade tukiri muri stade, ntabwo ikibazo ari prime cyangwa imishahara. Ikibazo ni resulta, gutanga resulta bigorana cyane bitewe n'imikino tuba turi gukina nyine itarahuza ni neza ku buryo abakinnyi bamenyeranye ubibona ko bari gukina umukino bamenyeranye batangariza irita. Okay, hanyuma Bonheur twasanze bana n'umuzamu Kwizera Olivier ni inshuti ya nk'uko bizwi abantu bose barabizi, se mubanye gute, se wakiriye gute kuba yongeye noneho gusinya bushyashya mu ikipe ya Rayon Sports, bimeze gute hagati yawe na Kwizera? Urabona Olivier ntabwo tumenyanye kubera ko tubana, ndi no mu yindi kipe ari za Bugesera ari muri APR, yari muri APR ndi mu Isonga, ni nabwo yari akijyamo nje mu Isonga. Kugira rero tube inshuti ni uko bigeze kumubwira uti mu Isonga haje umwana mumeze kimwe, muhuje ibintu byose ikiganza uburyo akina n'uko ukina ikirenge byose mumeze kimwe. Ubwo rero Olivier agira amatsiko yo kuza kureba uwo muntu aje aza kundeba mu Isonga, turaganira turahuza dusanga byinshi turanabihuje byinshi, ni imfubyi nkabindi ni umuzamu nkabundi, uko nyine yimereye niko nimereye, nta bintu byinshi agira nanjye nabyo sinkundi ibintu byinshi nanjye ubu tuba inshuti gutyo. Rero nakubwiye ko njya muri Marine namaze igihe gito, niwe wa mbere nabibwiye namubwiye ati ahantu bitewe n'ukuntu umeze n'ukuntu bari kunsitresa n'iki ndumva nameze fresh, niwe muntu wa mbere wamumagara ambwira ati wowe ngwino dukore tize, icyo gihe yari ari muri Gasogi, ngwino dukorane tize undi mwaka uzashaka ahantu kino, nibwo nazaga rero tubana muri ubwo buryo nk'umuvandimwe ntabwo tubana nk'inshuti. Yaje muri Rayon Sports ni umuzamu n'ubundi dusanzwe tuzi ko akomeye, ntabwo waba ufite ubwoba yuko watakaza umwanya uhoraho mu ikipe ya Rayon Sports kubera Kwizera? Oya, ntabwo ubwo ubwoba njye njya mbugira wapi, njyewe ndi umukinnyi uhangana, ubwo iyo mpanganye bikanga ubwo biba byanze nyine ndabibona ko byanze, kugeza ubu ntabwo nakubwira ngo araje ngo ngize ubwoba ngo ngo azanyica azaniye iki, naza ahubwo akore nanjye nkore ubwo uzashimwa neza n'umutoza ibyo ashaka ubwo niho uzajya ukina bitewe n'uko amushaka. Bonheur, nandi kukubaza nti kuba Olivier hari abavuga ko
kuba ngo muri kumwe biravugwa cyane yaba mu itangazamakuru social media n'abantu bahanze bavuga bati kuba babana bituma bagira imyitwarire mibi hanze bakoresha ibiyobyabwenge banywa inzoga bagira gute ibyo ni bivugwa ariko bamugana nuko wenda bamwe bavuga ati hari umuntu kuvuga ariko atakuzi ukuri ko ibyo nukuhe niki babwira abantu nkabo ngabo ese undi ibyo kibazo cyagiteye gite icyambere cyo nyine nakubwira nuko cyangwa se nababwira nuko nababuza kuvuga ibyo bashaka ntago nayo babuza ikindi kwange na Olivier tuziranye cyatubana cyaturi inshuti nago kuba babivuga nago tujye gutana cyangwa se dushwane kubera ko babivuze oya kibyacu tugomba kubimenya uko ari ibyacu ibyo bavuga nago twabibarenganyiriza nyine nuko bashatse kuvuga kandi si baburuza umuntu kuvuga cyangwa kuvuga ibyo ashaka gusa ngiye uko mbizi nta kibazo twe dufite nibyo biyo byabwenge bavuga uzabigiraho ikibazo ubwo nge ndahari azamubwira uti bone ngiye ngufiteho ikibazo kubera ibi nibi nibi ngwino tujyane ngiye kukugira ute ngiye kureba ko ibyo mvuga ari byo ngiye ndahari uzabishaka azambwire tujyane bone wenda hari ikibazo nyongera cy'amatsiko urano umunyezamu ari mu izamu hari igihe wenda atamporeza bikagira minota ya nyuma igitego kakishyurwa kandi gita kibashyira muri danje niyo ukoze bira bintu nk'umunyezamu muri rusange ukabona utsinzwe igitego mu minota ya nyuma kandi wagiye unatamporeza ubyakira gute ntago wumva bikubabaje kuba bigenze buri ntibwo utumuntu akira situation imeze kuriya mu gihe abantu baba bamutekereza ko yagakomeye gukora ibitandukanye urabona nyine icyo kibazo mbajije nicyo ariko urabona iyo utamporeje hari igihe ikipe ikwatsa igitutu niko bavuga ikwakirizaho igitutu ukavuga uti uko biri kose nshobora kwishyurwa umukino nawe ujyanye gake gake kuko byica adversaire mu mutwe nyine bigatuma pressure yari afite igabanuka kuri wowe rero iyo ubikoze bigakunda bikarangira mutsinze uba wakoze neza ariko iyo ubikoze nyine bikarangira banakwishyuye nyine bifatwa ko watindije umukino ntacyo bimaze ariko ku banyamupira barabizi ko kujira umukino bibaho kujira umukino bibaho abazamu baranabikora cyane noneho iyo bikoze ukabona nka carton rouge ugatsindwa igitego ubyakira gute ushize noneho urabizi ko irutsiro baguhaye na carton rouge bagushinja kuri gutampereza nshaka kumva nge mufana uburi hariya mu kibuga uri muri stade mvuga nti icyo nshaka ni insinzi iyo bigenze kuri ya carton rouge igitego ntabwo bumva ibintu ukoze biguci intege cyangwa ubyakira gute nk'umukino nyine urabyumva ko biguci intege no kubyakira biba bigoye kumva ko wabonye ruje nk'iriya idasobanutse utanasobanurira abantu ngo babyumve ariko urabona ko twari dufite ibitego bibiri dutsindwamo kimwe habura iminota itatu ndakeka ngo mu mukino urangire kandi nari mfite jone ry'ubwanjye nk'umuntu uzi umaze igihe mu mupira nta muntu nawe nakabonye w'umuzamu baha ikarita y'umutuku kubera ko yatamporeje birashoboka ko amategeko yahindutse nkaba nabizi ariko njye uko byari kugenda kose nashakaga hari amanota atatu ko ndi mu kibuga nicyo mba nkeneye guha ubuyobozi bwanjye cyangwa abakunzi banjye ibyishimo ubuyobozi bukagira icyo bungenera nyuma y'uwo mukino ko mba nyandikiwe ariko kubona iriya ruje nyine nasa nkaho nyigarukaho gato urabona byari bibiri kimwe habura iminota itatu ngo birangire umunyamupira warebaga igitutu Rutsiro yadushyiragaho n'ukuntu ndi kugabanya iminota yari bubyumve kuko n'abatoza nyuma barabimbwiye nta kundi byagenda ariko ibyo washakaga twe turabizi wowe wikwishyiraho pressure kuko n'ubundi nanjye ahantu mbigarukaho iyo biza kuba kwa kundi nahawe ruje ari bibiri kimwe nkasohoka umukino ukarangira kuriya ndakeka nta muntu nta n'umwe ari kumbaraho fote nta n'ubwo byari kurangira hariya kuri stade ko nabonye ruje ariko kubera ko nabonye ruje tugahita tunishyurwa igitego urumva ko ibyo nakoze byose byabaye imfabusa amakosa ageza kuri njyewe kandi nanjye ndayemera ko yari ari amakosa ni icyemezo ufata cyakunda bikagirira ikipe akamaro cyakwanga bikakugiraho ingaruka nawe
ujera gute pressure y'abafana byumwe ko abafana ba Rayon Sports nawe nka bonere njye ko numbajira nuko icyo nzi nubundi ndakize nago nge kubera wenda hari ngurusa ku kubera cyari hari ngo bankomereye cyangwa se nibo bagomba kumotiva ni nabo bagomba kunchinege cyo kintu nza muri Rayon Sports nari nyise ubwo rero nago bambuza gukora icyo nzi nge wenzi kandi nchoboye ubwo hari ikintu nzakora cyiza mba ngomba kubyakira ko bagomba kumotiva hari ikintu nzakora byitwa ko nge nyikoze wenda ari cyiza kiri mu ngira akamaro cyo kikagira n'ikipe kamaro wenda kikagenda nabi ndabizi neza ko aribo bazancinege abenshi muri bo ko hari nabo tuganira bakatubwira ati washaka gukora icyo ari kwihangana si cyakunze nge ndabyumva ariko hari abatabyumva nyine ibyo byose mba ngomba kubyakira nk'umunyamupira uri umwakteri mu kibuga hanyuma abafana b'ikipe ya Sports ntabwo bari kwishimira imyitwarire y'ikipe muri rusange nawe urimo tuvanda tuvuga kubya Rayon Sports tubivaho ni rihe jambo bababwira ni cyo babwira muri iki gihe bari kuvuga ko umusaruro utari mwiza ni cyo unuwe butumwa wabaho ubwabo urabona iyo shwe ugiye mu kintu ubwacyo umusaruro wagishakagaho n'ugende neza bikagenda biguca intege aho ngaho uba watsinzwe ahubwo wo ikintu nababwira nko ko wakundi resulta ubundi yabuze cyangwa se bitari kugenda neza niho baba bagomba kuza cyane cyangwa se gushyigikira ikipe cyane ku buryo n'umukinnyi ahari bimutera kwibaza ase kuki tumeze nabi ariko umufana akaba supporte tukiyibona rero iyo resulta yabaye mbi n'umufana nawe agacine ry'umuntu cyangwa se kwa kundi wari witeze kuba ari buze kuri match nibaze naho ubwo yabiguca intege ariko bo icyo nababwira ikipe ni yabo uko biri kose nge nzayivamo undazayivamo undayizemo ariko bo bazahora ari abafana ba Rayon Sports uko bigomba kugenda kose bagomba kuba ku kipe yabo inyuma nyine bakayitera ingabo mu bitugu icyo nabasaba gusa reka twigire wenda muri national gatoya wahamagaye ryawe national wakinnye bihe byiciro bya national bihagaze gute nahamagawe 2014 muranda 17 ibyangombwa biza kudakunda neza nongeye guhamagarwa 2016 muri anda 2015 muri anda 23 iyo rive yagiraga ikibazo cy'ibyangombwa bahita bamunsimbuza ndakeka ni kuri match ya Somalia n'u Rwanda anda 23 yabereye mu mahoro nagiye mu gitondo match ari saa 9 nicara kuri benchi umukino turawutsinda ikindi gihe nahamagawe ni 2017 mu kipe nkuru y'igihugu ubwo niba ari koca ya Hunde ubwo yagifaka ikipe y'amavubi niwe wayihamagaye ariko siwe wayitoje icyo gihe yari gutegura umukino uzayihuza na Ghana icyo gihe nari ndimo n'indi match imwe nibuka iyo ariyo bamamagaye nyine mu mavubi igihe abazamu bari batinze kuza koca Toma bari umamagaye icyo gihe ndakeka nari nyiri muri Kiyovu no n'umukino muri anda 20 n'imikino twakenye nwa Misiri umukino wa Uganda umukino wa Maroc 2017 ndakeka nicyo gihe nerukira mu mavuko uracyabura national nkuru yonyine nibitegereje ko wajyamo niyo kujyamo nayigiye mabwo niyo negereje kuba nta kintu mu kintu hanyuma reka wenda tusoke mu bibazo byimbitse cyane hanyuma nuhe mutoza w'ibihe byose kuri uko munagira abatoza benshi yaciye mu biganza ariko avuga ati uyu nguyu yashyize ibihe ry'ifatizo kuri kariyeri yanjye rero mutoza ushimira nubwo n'abandi wabashimira ariko uvuga ati uyu nguyu ni ingenzi kuri njye cyane kuruta abandi ni koca Musa kubereke kubera ko uko biri kose aranze cyane nubwo tutagendaga duhura urumva nakubwiye ko muri marine bisa nkaho nari nabivuyemo avuze ati eka mbe ndetse gato y'ibintu by'amastress by'umupira kubona rero yarafashe umwanya akaza kunsanga mu rugo niwe waje si njye wamusanze niwe waje arambwira ati ndakuzi
hari igihe mu buzima bidagenda neza. Impamvu rero muvuze ni uko ari we mutoza waje mu gihe nyacyo, mu gihe nari nacitse intege. Kuri njye azahora ari umutoza w'ibihe byose. Muri 2017 icyo gihe wari hari kuri Stade Amahoro ukina ndetse uri mu ikipe y'igihugu ariko harimo n'abana ba Perezida wa Repubulika Nyakubahwa Paul Kagame. Wabyakire gute, uwo munsi wari umeze gute kuri we mu buzima bwawe, duha ishusho y'uwo munsi, y'iyo match, uburyo wiyumvishije icyo gihe? Ndabora urabyumva ntabwo byari byoroshye, no kubyakira natwe abakinnyi muri rusange ntabwo twabyakiraga twese kimwe, ko twumvaga bitari bushoboke. Ako babitubwiye mu gitondo match ari inyuma ya saa sita, uti n'abana ba Perezida baraza kwifatanya namwe umukuru uyu mukino. Ubwo rero bakitubwira ngo ibyo bintu, urumva ko twese dusa nkaho hahindutse ikintu muri twe, ku buryo byageze aho n'igihe cyo kujya kuri match nyine, match itaratangira twapanitsemo ukuntu bitewe na situation twabonaga ku kanya iri kuba, bitewe n'abana be kuko bari baje kutwiyungaho. Niba nibuka, ndibuka ko nibagiwe umwenda wo hejuru, najyanye ikabutura gusa kubera pressure bari badushizeho ngo muze, ko icyo gihe si ntabwo ari abatoza cyangwa iki bari bakiri kutujera. Urumva ko nyine nibagiwe umwenda tugeze mu mahoro, mbibwira koca. Nambwira ati koca nsize umwenda mu kibuga hariya kuri chambre. Arambwira ati ubwo uri bukine bwira umuzamu wa kabiri aguhereza umwenda. Arawumereza turakina, nyuma yaho nyine urabibona twashatse kuba inshuti, dushaka kuganira, dufata n'amafoto, ariko uko twatangiye turi muri vestiaire amasaha ya match ageze siko twarangije, kuko utarabibonye mbere y'uko umukino uba, nyuma yaho ntabwo cyangwa utaraganiye nabo nyuma y'ayo mahirwe ntabwo yongeye kuboneka. Badutumiye tujya gusangira na Muzehe muri Serena, kandi siko twese twagiyeyo. Ni abantu bake bagira amahirwe yo guhura nka kuriya n'abana b'umukuru w'igihugu, by'umwihariko na none ni bake bagira amahirwe yo guhura n'umukuru w'igihugu nyirizina. Iyo situation ubwo buzima ese ntibwaba buri mu bintu byagiye byase byagushimishije mu buzima bwawe kiriya gihe? Urumva byaranshimishije cyane. Kwanza nishimye mpura n'abana be, kuko turi mu rungana benshi, twaraganiriye tubabaza ibyo bakunda, batubwiye situation zabo nyine ukuntu biba bimeze mu rugo, ukuntu sometime hari ukuntu bitagenda neza nyine, ntabwo bisanzura uko bakagombye kwisanzura bitewe na poste bafite. Batubwira ko kuza no gukora tize aribo babishakaga, ariko bitewe n'ukuntu biba bimeze poste yabo nyine ntabwo bibemerera kuza, ku buryo twahita dukorana tize tukamenyerana gutyo, ntabwo nyine bitewe n'ibintu baba barimo nyine by'amasomo icyo gihe, harimo abari bakiga. Ubwo nyine byaranshimishije cyane, noneho biza kunshimisha cyane nje mu bakinnyi nyine muri uwo mwaka bitwaye neza b'abana batanu, ndabyibuka twagiye turi batanu, kuko buri cyiciro bafatagamo abakinnyi batanu batanu, tujya guhura n'umukuru w'igihugu, byaranshimishije kumukora mu ntoki no kumuhobera muri rusange, turabyinana turasangira. Numvise nishimye icyo gihe. Ese kuri iyo match nta wigeze usaba contact, wigeze usaba nimero ati twibere inshuti umpe nimero yawe tuganire? Twarazisabye benshi, baraziduhaye, ariko nyuma yaho ukuntu byaje kugenda nyine abantu nyine babandi babashinzwe barazaga, sinkubeshye bakazidusibisha, bakatubwira ati bitewe n'ibi n'ibi gusibizo nimero muzajya mubonana cyangwa se mujye muhura gutyo gusa. Ariko ntabwo aba ari byiza ko wenda mwahura muvugana, sinzi nyine bitewe na sekirite yabo ukuntu baba babipanze, ariko abenshi twarazifashe. Kuva watangira kariyeri nuhe mu mwataka kugoye ku buryo uvuga ati iyo mwibutse nubwo yaba atagikina mu Rwanda mpita numva yari umwataka ukomeye kuri njyewe, yaranteraga ubwoba cyane?
ni gihe nyine twatangiye gukina mu cyiciro cya mbere turi mu isonga umukinnyi bitaga Cedric wa Rayon Sports kabisa ewana afite karite zose nyine z'umukinnyi wa gutsinda igitego akenshi umukinnyi ugutsinda igitego ni wo uba ugomba kwibazaho cyane ntago ari ukumutinya ariko umwibazaho cyane atuma ufata concentration nyinshi iyo muri match igihe cyane cyane igihe bamupasha umupira mu kipe yose wanyuzemo ni iyihe defense y'abakinnyi bane yabaga iguhagaze imbere cyangwa se n'ubu ngubu ku buryo bwa ati mfite sekirite nibura nkurikije n'abantu bane bandi imbere gatatu kabiri kane na gatanu ahantu nabikubwira ni muri Kiyovu ni muri Kiyovu ariko ndagenda mbacangacanga nyine ku buryo mubwira gatanu wanjye ari uyu gatanu wanjye nemeraga cyane ni Amani sinzi niba umwibuka wakinaga muri Bangladesh ndakeka yaretse ibintu by'umupira undi ni Latifi Bishira undi kabiri njyewe nakundaga cyane ni uriya mwana ya Mini mukuru wa Mbarenga nyine nabwo ariko mbere y'uko kubera ko Mbarenga nawe twakinanyagaye gato yari kabiri mwiza ariko nta gihe kinini twabanye Yamini nomero gatatu sinzi ko nimenya gikina ariko Amani wakinaga abo twahuriye muri Under 20 cyane na ba Amani twakinanye igihe gito ariko generasiyo yanjye abadefanseri babiri mba numva bamamagarara imbere ni Crema n'uriya mwana Kremana Thierry kuko twarakinnye muri Mani wagiye muri Kiyovu bari abantu numva kabisa reka twigarukire mu buzima bwo hanze muza musanga hanze y'ikibuga iyo utari mu kibuga iyo utari gukina ubukora iki ubundi nje rero nikundira kuryama bitewe n'imyitozo tuba twakoze imyitozo y'abazamirananiza akenshi nyirangiza ninzwe no koga ahubwo ndi ni mu buriri nta kindi na televiziyo hagati ya firime n'umuziki ni kihe kintu ukunda cyane nikundira firime ukunda firime ubu muri iyi minsi uharaye iyihe reka tubyitse guharara La Casa de Papel ugeze kuri season ya kangahe season ya kane hanyuma ni ikibazo cy'amatsiko nanjye mfite hari n'undi muntu wambwiye ngo nzakikubaze abantu bakunda kubona udashyiraho umusatsi ariko ufite ubwanwa ni style dukunda no kubona ku bantu benshi ni uko ari style yawe cyangwa ni uko wenda hari ikindi kibazo cyatumye umusatsi wenda utaza hari ikindi kibazo cyaje nyine bisaba n'andi mavuta ngomba kugura kugira ngo aho hantu nyine haje ikibazo azabanze hakire amavuta waraguze hari igihe tuzigera tubona wenda ufite umusatsi kugira ngo icyo kibazo kize urabona abasore cyangwa se abakinnyi benshi bakunda fresheri cyakugaragara neza rero icyo gihe saro nari nagiyemo cyangwa umuntu nari nahaye ako kazi nyine ko kunkorera ntabwo yabikoze freshi bituma ntwika nyine ubwo ngubwo nyine bigenda gutyo ndavuga ati hari n'umuzamu nyine nari nabonye ufatira Algeria bituma mfatiraho nyine gutyo ndavuga ati uwo muti nzaba nkugura ukunda kurya iki njyewe nikundira umuceri kuko ibiryo byinshi bitera imbaraga narabiriye nyiba mu cyaro ntabwo ibijumba imyumbati wapi hanyuma ufata agasembuye bigimeze bite rimwe na rimwe ariko ntabwo ntabwo ngiye inzoga nzimenyereye ntabwo nshobora kurenza amacupa abiri nabwo sinzi kujya bibi ntabwo nkunda inzoga rwose ntabwo ujya ukunda kujya kubyina mu tubyiniro gusohoka nabikoraga kera nyine nyibiharaye ariko ubu ngubu ndeba amafaranga ngiye gutakaza mu ibyo bintu nkabona ntacyo biri bunyinjirize nkabireka iyo boneri yambaye neza aba yambaye gute nta myambaro myiza ngira imyambaro myiza ngira ni iriya yo mu kibuga ituma mbona amafaranga niyo myambaro nambara nkumva ndabe siritiyo nyambaye ndi mu kibuga mba nambaye neza
arahibaza afite umukunzi arisinga kugira ngo nakobwa bari tayari nyine wenda babitayarisha bishyire ku murongo urukundo rw'iki gihe ko ari stress ni stress murazima twese ntago ndazi nuko cyane ariko nanone simbirimo simbirimo cyane bitewe nyine n'izindi nshingano mfite iby'urukundo ntabwo ubona biha umwanya hanyuma kuva atangiye kariyeri ni iki niba atari ibanga umupira w'amaguru maze kukugezaho ku buryo umwana uri mu cyaro umwana uri muri akademi umwana ushaka gukina umupira avuga ati nkurikije ibintu Bonheur yavuze yakuye mu mupira nanjye ndumva nawe ukina kugira ngo nibura ambere role model cyangwa se umuntu areberaho icya mbere cyo nakubwira umupira nyine wakumenyekanisha n'abandi bantu n'ibindi bintu utaruzi wakumenyekanisha nicyo kintu cya mbere ubundi navuga cy'akamaro cyane kuba wakumenyekanisha n'abantu mutari ku rwego rumwe wagiye ubigarukaho nk'abana ba perezida cyangwa perezida ntago nari bukumenyana nabo sinzi ukuntu byari guca muzenzira iyo nza kuba nakina umupira urumva nyine umupira nyine ugufasha mu bintu byinshi mu buzima busanzwe ariko nanone mu bintu bijyanye n'imitungire cyangwa se kugira ikintu wamariye cyangwa mu bushobozi ntago nyine nakubwira ubu ngubu ntago nakubwira ngo byagenze neza uko nabishakaga ariko uko biri kongera ndi mu bakinnyi bakoreye amafaranga ntago ari igihe kirekire ni igihe gito ariko mu gihe gito nakoreye amafaranga nyine hari imbogamizi nagize z'umubyeyi wanjye nyine mbere y'uko yitaba Imana amafaranga nakoreraga sinzi niba navuga ngo yaje mu gihe gikwiye kuko yaje nyine n'umubyeyi wanjye ahita arwara kandi nta mubyeyi papa twari dufite mfite nyine barumuna wanjye akenshi mbitaho umwanya nyine muvuza n'iki kuko yarwaye igihe kirekire hafi imyaka ibiri numva rero ubwo iby'umupira nagiye bimaze bigize icyo bimare ariko ubu harimo byibuze ikibanza nabashije kugura inaha i Kigali nubwo ibintu byo kubaka bitaragenda neza nyine ndategereje Imana izabishyira mu mugisha ugitangiye gukina umupira amafaranga ya mbere wahembwaga na hehe yarangahe wayamajije iki sinzi niba ari amafaranga menshi nahembwe nakubwiye nyitangira umupira naje mu kipe y'isonga na akademi amafaranga baduhaga ni 15,000 babyitaga kominikasiyo bari abakinnyi bose ubona baciye mu hakara akademi barayabonaga 15,000 buri kwezi byo kugura amayinite kugira ngo uhamagare iwanyu ariko icyo gihe nta telefone nagiraga nari nzi nimero ya mere mu mutwe byasabaga nyine ko njya kugura amayinite nkamuhamagara niyo mafaranga nakoraze mu gihe yafashe bwa mbere none wenda ari rekiritoma kiyovutse n'ahandi mu mavubi ayo yandi witwa ko afatika wafashe wayamajije iki ukiyemara kuyafata nafashe 2,000,000 bwa mbere bangura ni 2,000,000 Kiyovu yampaye ikintu nyine cya mbere nakoze nabajije meri ikintu ashaka ikintu namukorera nyine cyatuma yishima namuguriye nyine ibyo yansabye na barumuna banjye ntabwo yaguriye abajama agacupa se ntabwo byabura tugana ku musozo iyo umuntu ari umwana mu gihugu arimo cyari aricyo cyose afite intumbero zo gukina umupira w'amaguru abafite ikipe abafana Rayon Sports mu Rwanda cyangwa APR cyangwa Kiyovu wowe ukiri umwana havuyeho ko ubu ngubu uri mu kazi niyo kipe yakuze ufana ubundi ukiri mutoya gihe nakoze mfana Interseri iwacu y'Igisenyi kuko niyo nabonaga iz'i Kigali zazaga Igisenyi nkabona ni inzozi kuko ni Kigali ntabwo nari nakaza n'iki ndahari ako merewe yakundaga Rayon Sports uko yikundiraga Ambiance mama wanjye akaza ambwira Rayon Sports ariko nayize ariko ngiyonzi ari Interseri nagiye kuri stade kureba ubwo nyine byashidutse gutyo ikintu nyine gisa nk'aho cyanambabaje bitari cyane wenda ni igihe cyabyo sinzi nuko wenda yitabye Imana atabonye ko nta kintu yakipe
numvaga vuka kwihangana hanyuma nuwe munyeza mu bihe byose mu Rwanda ufita nk'ikitegererezo kandi kubera iki ari wo ngo nje yo munyezamu nakuze nkunda namukundiye kuri radio mu mavubi se Ndori Jean Claude Ndori Jean Claude niwe muzamu nakuze nkunda kuri nje nyina za wibihe byose ariko nje umuzamu nibona mu nyine mba numva nta kintu stile ni Kwizera Olivier hanyuma hanze mu Bwongereza cyane ahandi ufa ni ikipe za Manchester City kubera iki kandi ari wenda si yavuba ariko mu buryo bw'ibigwi mu buryo bw'ikini yavuba muri ibyo bintu buryo bizwe kwekereho gufana ubu ngo Manchester City nyine nkunda uramuzamu wabo tena nayikunze uramutipe Aguero batagira niyo nyine ikipe kundi burayi niyo ikipe mundi burayi akenshi nge nkunda ikipe iburayi kwako nubundi Simba ndi kumwe nabo sinzi ikintu gahunda zabo zimeze nge nkunda ibyo abantu bakina nka bigatuma nkunda iyo kipe arimo nka Barisa bitewe n'umuzamu wabo na Manchester City bitewe n'umuzamu wabo ikipe y'igihugu iyo kipe gugu bugomba gufana amavubi. Oh ya ndiko wenda hanze wenda World Cup cy'ikombe cy'Afrika se ni Brazil. Hanyuma reka tugane kumusoza ariko ugira ubutumwa ukenera abakunzi bawe ugira ubutumwa ugenera abana bakiri bato bashaka kuzakina umupira w'amaguru ku rwego rwo hejuru ugira ubutumwa n'ubundi wongera kugenera abafana ba Rayon Sports muri rusange hanyuma tugane kumusoza. Ikintu nabanzirizaho ni ukubwira wenda nk'abafana ba Rayon Sports ikintu nabasaba ni ukudacika intege kuko nagiye mbisobanura kenshi ku ikipe ni iyabo uko biri kose turabizi ko ikipe ibayeho kubera abafana ba Rayon Sports kandi abafana ba Rayon Sports bo bazahoraho uko byagenda kose bazahora ari abafana ba Rayon Sports ushobora kubyihakana uyu munsi ariko uwo bazi bamuzi ari umufana wa Rayon Sports kuko ari nabo benshi urumva rero ikipe cyangwa se abakinnyi bakeneye support yabo kurusha ibindi bintu byose kuko barabizi ko Rayon Sports dunakina mu yandi makipe twumvaga bavuga ko hari umukinnyi wa 12 uba ugomba kuba uhari muri reyo ubwo nta wundi ni umufana rero mu gihe umufana atabonye support yabo bagasa nk'aho babitereranye kandi ari nabo bakabizuye kubera resilita mba numva atari byo bagomba kureka ibintu wenda bisa nk'aho ari ibya kera byo kwanga ikipe bitewe na resilita ahubwo bagakunda ikipe kubera ko ariyo bafana bakaba nyine abanyamupira ibe mu bihe bibi ibe mu bihe byiza bagomba kuba hafi y'ikipe yabo ko nibayiterera na izabiyanjye kandi nge ndi mu kazi isaha n'isaha najya ahandi ariko bo bagomba kuba bahari kubera ko ni ikipe yabo nibwo bituma umwana abagenera abakunzi banjye icyo nababwira ndabizi ko bahari ko banyumvaho byinshi hari n'abatinya kunyegera babimbaze ibyo wumvishe bitewe n'ukuntu banze ariko burya inshuti ni kubwira amakosa yawe cyane kurusha ikuvugira ku ruhande uzagira ikibazo cyangwa uzifuza kugira icyambwira azambwira ngiye nta kibazo kandi ndi open cyane nta kintu njyamisha ngiye ku buzima ndabuzi isaha n'isaha hari ikintu umuntu agomba gusiga ku isi wenda ari nk'inshuti yanjye ikagiva ati wenda nubwo ahari atagihari ariko hari inshuti yanjye mbwiza ukuri nicyo mba nshaka gusa tuko umuntu tuziranye yumva ko ndi free nawe akaba free imbere yanjye tukaganira naribi namishe kurusha uko yambwiza ukuri ku mwana yifuza gukina football ukiri mutoya nicyo bamubwira ikintu nakubwira cyo twe ku gihe cyacu byari bigoye kuko byari akavuyo na organization bifite ariko uko biri kose ubu ngubu ahantu hose umupira waraje ntago ari hahandi bavuga ngo wenda ngo umupira uri igisenyi gusa sigaye wumva ko na za Gatsibo hasigara umupira za Nyagatare ko amastade yabaye menshi umwana rero ushaka gukina umupira nawe ukina ukunze yumve ko ari nawe wamukiza
kuko kwa kundumva kazi kakiza umuntu gasanzwe ko mu ishuri sindi kumwangisha ishuri ariko warizukana kintu umupira birushaho ko profuvanamo ushobora gukina wa mupira ariko ukaguhuza n'abantu benshi bazaguha akazi nyuma y'uwo mupira Yes, Niboneri urakoze cyane YM Sport TV iragushimiye ku mwanya wayihaye kandi wakoze cyane. Amwe mwakoze ku mwanya mwaduhaye.